Chita Magic. Ubinyuramo bikagenda neza ariko iyo ugize amahirwe wenda agasiga utwite kabivuge gutyo nago ibyo bintu bigira kwera ko ubugiye mu wundi buzima abo nagerageje kuvugisha kenshi ahubwo ati ukwezi kwa mbere byarangoye kwa kabiri ariko umenye ko ntwite kora urarya ntibigenda kuryama noneho usikubumenyereye kuryama n'umuntu ukajya kuno kaunira mu nzu wenyine noneho ngiyewe byarangoye cyane kora ko nabaga hano ngenyine byarangoye kandi abunyari hanini cyane ni hanini pe byarangoye ndavuga mana usibye kumpa imbaraga murebye nabi nshobora gusubira kwa mama yo byarangoye cyane kumenyera umuntu mama muri kumwe kandi iyo umuntu azi ko azagenda hari ukuntu mubana mu buryo butabaho mwishimye ntago bamushaka ikintu kimwe na kimwe gishobora gutuma muvugana nabi n'amasegonda abiri kwera uvuga ngo ubumeze nk'uri gucunganywa n'imizi ukavuga ngo ari umugabo akavuga ati ndakora icyo nshoboye cyose umugore wanjye yishime Chita Magic. Reka ngusuhuze nkwifurize komererwa neza wowe ukurikiye Chita Magic. Nizere ko umerewe neza, nizere ko uri mu bihe byiza. By'umwihariko ndaguha ikaze udukurikira uri mu Rwanda, uri hano muri East Africa, mu bihugu bitandukanye. Abo nizera neza ko mwumva ikinyarwanda benshi, hari abanyarwanda bari muri Uganda, abari mu Burundi, abari muri Kenya, abari muri Congo DRC. Ntekereza ko ari abantu hari abanyarwanda benshi suhuza by'umwihariko n'abakomoka muri ibyo bihugu mvuze. Hari aba diaspora bari kutureba n'abametisi ba from Burundi, ba from DRC, barimo abanyamurenge, abantu b'imasisi biwacu, n'imasisi tutu. Kuri gahunda yacu kongeraho n'abanyarwanda bari mu bihugu bitandukanye bari kutureba bari muri transit bava mu gihugu kimwe bajya mu kindi tubashimira comments zanyu tubashimira subscription byatangiye tutazi ko bizageraho bigeze uyu munsi ariko bigeze aheza kandi ho gushimira mwebwe mudukurikira nkuko muri kubibona mu mashusho atandukanye na mashusho amwe agaragara mu bice bitanga ikaze mu gice cy'amajyaruguru ariko by'umwihariko aho twavuga nk'umurwa mukuru I Musanze aho twatembereye hitwa Inyarubande neza ku muhanda ukomeza ku mupaka wa Cyanika werekeza mu gice cya Uganda Burera muri zo quartier uyu munsi twasuye umudamu muri kureba uyu munsi aritonze cyane ntabwo nzi impamvu banza ari kubera abashyitsi nazanye nabo harimo Namuza ni abashyitsi bakomeye cyane mbwire umuntu uri kureba ikiganiro cyacu ku muntu uri mu Rwanda cyangwa uri hanze y'u Rwanda ukeneye kugura ikibanza kuri promotion mu Rwanda hose muri izi mpera z'umwaka hari promotion nziza cyane muri Marshall Rio Estate hamagara 0783 93 93 93 ubundi umukozi wa Marshall Rio Estate ukwitaba aguha ibisobanuro ndetse akwereke ahari deal zigezweho mu Rwanda mukuru mu myaka nk'iyanjye harya ni 20 ningahe niwe twasuye araza kubibwira birambuye aduha ikaze muri Musanze anadusangiza Inyarubande siko bimeze cici ta uri mu bihe byiza se cyane nabasuye n'umugabo n'ukuri pe finally mutuye ahantu heza wagira ngo ntabwo ari mu Rwanda klima yaho imvura yaguye abantu imvura se imvura ariko ni ikimenyetso cy'umugisha siko bimeze ikimenyetso cy'umugisha ariko hari igihe banyinshi nyine ukabona byagenze gute ntabwo mbizi ngo mwazanye umugisha ubwo mwaje imvura ikaba okay ibyo ni ukubeshya neza n'undi klima n'ubundi bisanzwe imvura iri bugwe kandi naje n'undi ni Kigali iri kugwa yitwa Cici cyangwa Grace cyangwa Grace niwe twasuye twamusuye n'umugabo we ariko turi kuganiza n'umudamu gusa umugabo ari mu zindi gahunda ze z'akazi ariko kwere ko rwa mbere tumwakiriye kuri Chita Magic couple ye n'ubwa mbere mugiye kubonaho uyu mugore ndagira ngo bibwire abantu bari kukureba uyu Cici utari Chita bari kureba isazubwira ku kazi umva ku kazi n'indi wakakwise we
nukuri ntabwo mbizi nzabaza mama numva ko ari zina umugabo yakwisa akiri boyfriend muta oh yeah mutarashaka gihe kuva namenye ubwenge ngiye zina bamamagara bakwita cici cici none se wanyu ni iwanyu ni ni masisi he subwo na none venye tutari duturanye ko nange burandi ifite kuva mu bwana yego kubera ko rero ntahabaye nzi ko ari masisi ariko ntiwambaza ngo ni mukaye gace eh ntabwo avukiye masisi ahubwo uhafite inkomoko y'ababyeyi reka twiganire kuri wowe rero uri muntu ki Grace Chi numudamu Samura mikro bako Grace Chi numudamu umugabo umwe tugo sinumva ari ibyo ese n'uburyo umugabo umwe mukunda ku mentioning nabonye ari byo bigezweho eh njye urumva ndi kubanga ngo mfite umugore umwe oya uzise karana nagejeje ubundi bakajya bi presenta nkumva ndumu mama cyangwa se ndumudamu umugabo ubwo rero nanjye kugaterimira aragafasha kuko turashize umugabo umwe mukamwongeraho umugabo umwe eh komeza ubwira abantu rero umugabo umwe imfura cyane amazina yanjye nitwa mukobwa jana grace ese kuko yitwa mukobwa jana uravugije ukuri numva ku mugabo ari kwita nkagira ngo nukubera ubwiza yagukundiye kubera yuko oya pe kuko numva mu bukwe buri mukobwa yisanga bari mukobwa jana usi ikintu kibabaje mu bukwe bwanjye MC ntabwo yakoresheje iryo zina yakoresheje rihe Grace aya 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 numvaga namwongora ahubwo ati mbabarira rwose nuko utarunze oya nari nkuzi ariko numvaga nyine kukubona ntabwo yabyoroshye ntabwo yabyoroshye so urampamagaye urambura subwo biba bigoyereka nge nari kugira ngo uhamagara cici yarashije ariko muri dote mukobwa jana ni zina ri ni zina ri rimeze ubwo aryo ni igihozo ni kimwe mu bibanziriza ibihozo bya bya gutaka mu bukwe bwose natashye kugeza mbaye umugore abakobwa bose ni bamukobwa jana numvaga none uko ari ryanjye bese bazabivuga hari bagahindura n'ukundi kuntu babivuga numvaga umugabo akwita mukobwa jana nkagira ngo nukugutetesha gusa none se ubundi ubwo mukobwa jana babisobanuye iki mukobwa jana subwo wese ubyumva kererega barakwaga inka zigihari kwa kundi ngo bakubitaga mu mujugujugu hari igihe mama yarambwiye ngo muri Kongo ho umuhungu yaragukundaga cyangwa papa we ubwo ni yaba ari nka sebukwe wanjye sobukwe oya kuri wowe abari data bukwe akaba yavuga ati uyu mukobwa muhaye mbese ndamukwa nk'ijana kubera ko urumva byari bihari inka zihari kera ntago bya bindi by'ubu ngubu ngo bagendera ku mashuri ngo iki ngo baraguko bagendeye ku twibwira ko aka ababyeyi n'ubundi araho muri Kongo urumva uwo muco wabakiye afite n'amazina usanga kenshi abana babo ayo mazina bayafite uri mukobwa jana rero babisobanuye umukobwa ukwiye gukobwa izirenze ijana nako byagenze muri dote yawe yego uravugije ukuri kuzuye okay mukobwa jana sumvise ko yamuhamagara yinumvise guhamagara mukobwa jana ngira ngo wenda n'izina yakwise nyuma yuko ni izina ryanjye nawe ukamuhamagara izina rye oya wowe ko guhamagara irya wese wenda biramworohera abayumva ari na keza ariko none se grace guhamagara izina uwo mwashakanye kumuhamagara mu izina ry'ubundi bitwaye iki sinzi ngiye kuri njye mba numva atari byo nagomba numva mwubashye wumva kumwubaha ari kumuhamagara akandi kazina nyine izina rya rukuntu rihamagara ukumva biteye nk'isoni ukuntu nagaba ari sawa umuntu ave hari arimo ahamagare nanjye nze kusubwo itandukaniro ryawe ari irihe umugore we n'abandi bantu wese ko guhamagara mukobwa jana nyine mukobwa jana aragakunda aguhamagaye grace erega ndi umugore aguhamagaye grace Grace ntagakunda kuri impamagara ariko naryo nzi ko ari kunda narye nabyemera akushaka yo buryo umugore afite izina ryiza ry'ikinyarwanda nange uramuhamagara batamuriza yego arose ubwo yaguhamagara mu izina njyewe se ampamagara ngo cita oya cita kubera twese turimenyereye kubera navugana iry'akazi amazina yawe kamamagara William oya ntabwo yaguhamagara ntabwo oya ntabwo abikunda bishoboka nyine icyo umugabo akunze Ko numva yakuganje cyane oya nagaruka none waguhamagara mukobwa jana ariko nawe ushaka kubwira yewe babyuka mama abyuka mpamagara anabimenye kubera ikize
narakureze cyane. Ubyo ni bukuganirizo harimo iyo nsanganyamatsiko kuvuzaho gatoya kongera usome kuri citron yawe. Twiganiririza abantu. Mu gihe rero twasuye umudamu nk'uyu nguyu mu byukuri ufite ibitekerezo birimo experience ye ku buzima n'imitekerereze ye, ni ngombwa ko tubasangiza nibyo asanzwe akora. Grace uyu mureba twisuriye inyarubande hano imusanze, benshi bakubahazi nko mu Ruhengeri, iki gice cyose niho yibera. Ariko usibye ibyo ngibyo nuko yabwiye ko afite umugabo umwe, hari chaîne afite atangiraho ibitekerezo ashyiraho na vlogs, nukuvuga zino videos z'ahantu yagiye aho yatembereye ari kumwe n'umugabo we n'utundi tuntu turyoshye. Hasi muri comment section muze kureba ahantu dutangira ibitekerezo, munabona link ya YouTube channel ye, mugende murebeho, murebe Grace Chichi afite TV show, mugende muri TV show ye mwenjoying. Ariko nabonye ari reality cyane kuko habaho ubuzima bw'abavugana na umwe cyangwa abandi, ubuzima bw'umugabo we. Nabonye bari abana ngira ngo nabana bawe kumbe. Ariko nawe noya wavuze ngo my babies ni uzi kunofita abana barutanwa nk'amezi atanu. Na babakuru banjye amezi atanu wabyara abana umwaka barusha undi amezi atanu gute? Oya, ntabwo byashoboka nkurikije nabonye bimeze. Ariko mu by'ukuri Grace ni umudamu wishimye ufite story yihariye y'ubuzima yaciyemo bw'urukundo mbere yuko agera mu rugo ndetse na nyuma yaho, kubera yuko hari experience afite ijyanye na long distance relationship. Umugabo we ntabwo aba mu Rwanda, aba muri kira gice cya Amerika ya ruguru. Urasa kubitwibwiriraho atuye n'uburyo waje kubana nabyo. Ariko kimwe n'izindi nkuru zijyanye nawe zigaragara kuri Grace komeza Chichi TV show. Aha, link iri hasi muri comment section. Reka nkubaze iki kibazo gikubiyemo byinshi. Niki cyagize Grace umugore wishimye? Ni umugabo mwiza. Mhm. Iyo umuntu yashatse agashaka umugabo umukunda, nta n'ibindi bibazo by'ubuzima afite, wenda kurwara cyangwa se kuba na buri cyondya, urumva nabyo biri mu bintu bishobora gutuma ndi umugore wishimye kandi ushima Imana. Kandi uyu munsi muri iyi minsi ari mu Rwanda. Ibyo byo noneho nakarusha. Ushatse kuvuga iki? Iki kiganiro tugikoze ndikumwe n'umukunzi wanjye. Abantu barajya abana nisetsa. Umukunda. Kajya wisetsa setsa na na na. Ari kwisetsa setsa. None se muri story yanyu uyu munsi atuye hehe? Atuye muri Missouri. Missouri. Eh. Muri Amerika. Amerika USA. Mm. Okay, ni muri biriya bice atuye muri iyo state. Mwamenyanye ariho aba cyangwa mwamenyanye mbere yuko agenda? Oya, twamenyanye mbere yuko agenda. Mwahuriye kuki? Mu nkuru yawe numva ko ufite inkomoko mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, mu gice cyahitwa Masisi, ariho famiye yawe ababyeyi bakomoka bose nabo muri Kongo ababyeyi. Nabo kuri wanjye harabavukiyeyo. Harabavukiye ariko wowe uri mu bavutse vuba. Bavukiye mu Rwanda. Ubanziriza se Kadete? Kadete arankurikira. Nibyo nimbashije. Habuze gato ngo uri we bucura. Umuntu atazi barumuna abasha gutekereza ko ari wowe bucura. Oya, n'ubundi nubwo hari abantu benshi bakunda kubona ari njye bucura. Nanjye nabonaga ariko bimeze. Yego. Hari imico y'ababucura ufitemo mikeye. Hanyuma se Grace, uherewe na ku nkuru y'uburyo wakuze na situation wakuriyemo, washigura gute n'umukunzi wawe kugira habaye umugabo ari naho uvuga kukomora ibyishimo ufite uyu munsi? Murakoze. Cita iki uburyo twahuye, reka bariho mitamera. Twahuye yiganaga na bro wanjye cyangwa se musaza wanjye. Twabariganaga ku kigo kimwe kiri Butaro n'Imbukizi. Hanyuma akageza mu rugo nyine nka mugenzi wa bro wanjye, tumenyana gutyo. Ariko agenda ntabwo yari umuntu tuvugana cyane, navuga ngo turaziranye. Kwa kundi ubona umuntu nkabona nange kuvuga mu izina nkababonana, nkavuga buri munsi ndamubonana na Chita, ariko mu by'ukuri nta tutaganira cyane. None se
ni wowe witereteye se oye kwari buhereye se ukajyibona umuntu ngo ari kumwe na bro okay wambaje uburyo twahuye nakubwiraga ko nge duhura twahuriye ubwo reka mbyite mu rugo kubera ko namubonye bwa mbere ngiye mubona kandi ndakeka nawe nibwo yarambonye wari ufite nk'imyaka ingahe ubwo ngubwo nigaga mu wa gatanu primaire oya secondaire nari ndi muto ufite nka cumi uyu munsi umara igihe kingana gute guhera igihe cyo gutereta ku guhera 2016 hashize 2016 kugera uyu munsi hashize imyaka ni myinshi myinshi imyaka iri hejuru mu rukundo buryo iba ari myinshi cyane itanu hejuru y'itanu iba ari myinshi ukundana n'umuntu ndetse akagira n'igihe mugakora n'ubukwe nibiki muhuriyeho byanaremye ubumwe bw'urukundo rwanyu ikintu duhuriyeho cyambere twembi tubwizanya ukuri ko mbese kamite mvuga mpereye kuri ibintu twajyaga tuganira mbere duteretana ari byo yambwiye n'ibyo namubwiye na nyuma y'uko tubana byose twasanze nta wabeshye undi nyine twese nabonye duhuriye mu kubwizanya ukuri none se kitwa urukundo cyatangiye yarageze muri Amerika cyangwa cyatangiye ari hano mu Rwanda oya nabambeshe byatangiye ari muri Amerika narigaga mu wa gatandatu secondaire nibwo yatangiye nyine kumpamagara tangira kuvugana yaterese ukiri muri secondaire yego sibyo gake kwa kuno nyine aba diaspora bikorera utuntu twabo none se wamuhaye iki cyatumye umuremamo icyizere kugira ngo mwakoze ubukwe muri 2022 September 10 na zingahe 11 ndasimbo nabyibukaga September ubwo nuvuga mu kwezi kwa 9 itariki 11 2022 ubwo mwakoze mariage uyu munsi mumaranye umwaka n'igice mubana nk'umugabo n'umugore nubwo nawe aba muri Amerika ariko agira umwanya wo kuza akabana nawe ameza ngahe ari experience nuvuza kuza kudusangiza mu kanya niki wamuhaye cyamushituye cyatumye areka hariya hirya baba abakobwa b'ingeri zose imihanda yose aturutse ku isi yose harimo nabera ariko yaravuze ati hari umukobwa niyiziye sha umukobwa jana hari umukobwa witwa umukobwa jana umukobwa w'iwacu sha afata intego afata uyu nguyu niwe ngomba kurongora nkamugira umugore wanjye niki wamuhaye cita wenda nuko atari hano ya wenda nawe afite uko yari kubikubwira ariko ntekereza ko naragerageje mubera umukobwa w'umwizerwa aburi abantu bakundana batari kumwe hazamo kondisiyo nyinshi cyane biba bisaba nyine kuba umwe hari ibyo areka n'undi akabireka kugira ngo muhuze urumva umuntu uri kure hari ujya kubwira ati sinshaka kuzasubira mu kabari n'urugero cyangwa se wakubwira ati sinshaka ko wambara gutya hari umukobwa uhita ukubwira ati ngiye rwose reka reka ubimbujije gute hakiri kare ko ntarabana nawe ngiye ikintu nakoraga naramwumvaga kandi nkirinda kugira ngo niba ari ikintu adakunda iryo kosa sinzarigwemo nagerageje kuba umwizerwa imbere ye uko nshoboye wenda afite uko yabibonaga ariko naravugaga ngo niba agira icyizere cyo kugira ngo dukundane tutari kumwe nanjye ngomba kugerageza nkaba umukobwa mwiza witonze udasamaye cyane ko njyewe umugabo wanjye ariturije ntago akunda ibintu byashyushye n'ibiki n'ijwi rye niyo yivugira yambwiye yuko bigoye ko voice note sha voice note ngo ntabwo ari ibintu uburyo avuga njyewe ni ubwa kabiri mpuye nawe mu mvugo ye ubona ko ari umuntu ugira urugwiro kandi uri serious gusa ikintu namukundiye disi duhuriyeho ni uwa nyawe buriya igihe umuntu muganira ukumva mudashobora guhuza ukumva ibintu akuganiriza arabeshya cyane cyangwa se aribeshyara cyane nyine ari umuntu ukuganiriza ku buzima bitewe na experience y'ibyo yanyuzemo birimo ibikomeye n'ibidakomeye ariko akubwira ati uko byagenda kose ugomba kuba wishimye ku rwego rwawe kandi ugakora ibyo ushoboye tagamije kunezeza abantu ngiye ni ikintu namukundiye kandi sinzi niba biri mu byo umukundira nawe benshi mu ba diaspora bakunda kwiteretera abakobwa wasize iwanyu Burundi wasize iwanyu mu Rwanda
ariko ugasanga umusore arirarira cyane birenze igipimo birenze igipimo cyase akakubeshya ibintu ibihari n'ibidahari akaba ashobora no kwemera mu gakora ubukwe ariko nyuma y'ubukwe mudashobora kubona icyo kurya cyangwa nibindi ubwe n'ibyo yararimo arambwira ati ngewe nzi neza ko gukorera amafaranga bivuna kuko yambwira n'ubuzima cyane cyane ko buri umuntu wanyuze mu buzima bukomeye mu nkambi n'ibindi akagera aho agera aho abona ibisubizo abazi neza umumaro w'uburyo Imana yahinduye amateka ye ntabwo uyu munsi nifuza ko tugaruka cyane kuri love story yanyu ahubwo ngiye nifuza ko usa kutuganiriza kuri experience ama moments ugira igihe cyo kutabana n'umugabo muri kumwe ushobora kumara amezi atanu ushobora kumara nyuma y'ubukwe se sibwo bwa mbere agarutse kuva mu kwa cyenda umwaka ushize. Oya, yagiye mu kwa mbere kuri kurangira. Yagiye mu kwa mbere kuri kurangira. Yari ameze nk'amezi atatu nyuma y'ubukwe. None se dusangize experience. Umugore washatse ufite umugabo kuva mu kwa mbere amezi 10 yagashira pe. Kwa 10. Ubwo ubaye hute? Nyine ni Imana urasengaga Imana ibigufashemo. Ntabwo yabyoroshye. Niki kiba kigoye se? Ikitagoye se ubwo ni ikizi. Nirashaka kunyibwirira. Cita nta kitagoye. Reba kumara igihe uri kumwe n'umugabo. Ndakeka bashobora ko yaramaze amezi nk'ane atatu n'igice gutyo. Araje n'ubwa mbere ukoze mariage. Ntabwo uri umuntu usanzwe mu rugo. Uhita utangira iyo agiye uratangira ugatekereza ubona inzu yakubanye nini. Uburi icyo ukora urarya ntibigenda. Kuryama noneho. Uzi kubumenyereye kuryama n'umuntu. Ukajya kuno kwaburi mu nzu wenyine noneho ngewe byarangoye cyane kora ko nabaga hano ngenyine byarangoye kandi abonye ari hanini cyane ni hanini pe byarangoye ndavuga mana usibye kuma imbaraga murebye nabi nshobora gusubira kwa mama yo byarangoye cyane kumenyera umuntu mama uri kumwe kandi iyo umuntu azi ko azagenda hari ukuntu mubana mu buryo butabaho ntabwo bamushaka ikintu kimwe na kimwe gishobora gutuma muvugana nabi n'amasegonda abiri kubera uvuga ngo ubumeze nk'uri gucunganwa n'imizi ukavuga ngo ari umugabo akavuga ati ndakora icyo nshoboye cyose umugore wanjye yishime nanjye nkavuga ngo ngomba gukora icyo nshoboye cyose umugabo wanjye akazasubirayo yishimye urumva uba warabayeho wishimye muri ayo mezi ku buryo bikugora kwiyakira iyo agiye ubumvise iyo akubihiye ndibuka ko ari igihe namabwe nkamubwira ngo ubundi ko ni nk'inzu ngenyine waretse nkigira kubana na mama kuko ntacyo bitwaye byangoye cita narindwaga gusinzira umuzamu yagenda mu gitondo abazamu bagenda saa 12 saa 11 n'igice ngahita numva ko bwacye nyine nkumva nta kibazo mfite nkaryama naryamaga buke agenda narananutse abantu benshi barabimbazaga ko wananutse none se hari inkuru abadamu batavuga kubera isoni cyangwa kubera ubukana bwa depression kubera yuko umukobwa yari umukobwa nyine arashyingiwe urumva ku kantu uba ngo ube wisubiriye iwanyu ubundi ushobora gusubira urugo rwakunaniye cyangwa se wenda uwo mubana atagushaka waho ushobora kugenda wahukanye cyangwa wakwirukanye ntuzoshaka gusubira kwa mama ngo bigende gute nyine urumva ubu ngubu nibwo mbitekereza nkabona ko navuga ngo nuko ari ibintu ntarimenyereye ariko ntago nabyifuza gusubira mu rugo yabyakira gate se urumva nyine nawe tukubwira ati se wasaze ugiye kujya uragira ngo bampamagare bambaze ngo byagenze umukobwa usubiye waberega aba yahukanye uzicita reba kumara amezi atatu uri kumwe n'umugabo cyangwa ne sibyo akagenda nawe mu rugo hari ibyo utaramenyera kandi bwari ubwa mbere wenda uvuga mu yego hari ibyo utaramenyera hari nk'ukuntu wabaga ufite wenda nk'ubukwe bw'inshuti yawe ukagenda ukavuga ati ndabutahaburangire ndareyo ariko ntabwo nabaga ndi umuntu wo kugenda ngo nsiga urugo ngo ngiye mu bukwe bw'inshuti yanjye i Kigali cyangwa i Rubavu nyine ibintu byose birahinduka ku buryo urebye nawe uhita ubona ubuzima butangiye kukubihira none se tubwire wageze aho unanuka sibyo wumva nyine ntugihagije ugatekereza yuko n'ubundi ibintu wagiyemo ntacyo bimaze se umugabo w'amezi atatu none kandi bitari ibintu wari umenyere nk'uko wabitubwiye ntabwo uri umuntu wigeze urugo
uvuga uti nubundi narabimenyereye nta birenze sibyo kandi ubye experience y'umukobwa nkiyi hajye usanga abantu benshi babayeho nkawe bafite abagabo bahora mu ma mission cyangwa bafite aho bajya gukorera bagatinda cyangwa umuntu ufite umugore uba aho mu bihugu bitamwemerera ko bari mu Rwanda buri munsi mu byo ntekereza cyangwa nkeka biturutse nuko kunanirwa na kugahinda wagize byageze kuri level ya depression oya okay byarabaye kubera bigitangira ariko ntabwo nigeze ngera kubera ko nubundi none se wirirwaga wifungiranye mu cyumba n'amatara yose ari kwaka oya naricaga hano nkareba movie nawe akagerageza uburyo bushoboka bwose kuryo tuvugana singira irungu wenda amasaha yacu ntagabahuye ariko nkabanzi ngo nakanguka aramumagara afashe ngo kwiyakira mbese numve ko wenda gihari nyende menyera gake gake ariko ntago numva ko ari je byanteye depression kubera ko nubundi nge twari tumaze igihe dukundana mbizi neza ko tutazabana ngo duhite tubana ntansige urumva umutima umwe warambwiraga nubundi warubizika ariko bizagenda ariko undi nubundi ni umubiri ukumva byakubihiye pe kuba wenyine mu rugo nta bantu niyo umuntu akoze ubukwe noneho kandi nawe urabizi mu gihe cy'ubukwe ufite abashitsi benshi buri weekend ufite abantu bagusuye iki ariko iyo amaze kugenda abantu wenda baramusezeye kugira ngo iwawe hari wirukanye abashyitsi urababura cyane cyane ko nk'ahantu nabonye ari hanini ni hanini hano habaga abantu weekend itaruye gato umujyi wa Musanze hano ni ku ruhande kuko ni ku gice nuri ugenda za cyanika none se ndumva mfite ibintu byinshi byo gukubaza mu nzu wenyine ukareba filime ukayirangiza ugira gute none se ntaguhamagara nk'inshuti yawe bimeze gutyo kugira ngo nibura ikubwire uko bigenda ngiye nari mbafite benshi benshi nyine wamuvugisha akakubwira ngo ubinyuramo bikagenda neza ariko iyo ugize amahirwe wenda agasiga utwite kabivuge gutyo ntago ibyo bintu bigira kubera ko ubugiye mu bundi buzima abo nagerageje kuvugisha kenshi ahubwo ati ukwezi kwa mbere byarangoye kwa kabiri ariko umenye ko ntwite ntangira kurwana n'umubiri wanjye ibyo ababyeyi batwe turabizi nyine ugasanga ntago yigeze abaye igihe kirungu pe nukuri ariko ngiyewe gusigara mu nzu wenyine ubyumve udatwite nyine uricara ukumva rimwe na rimwe uracyari umukobwa mbese bisaba guhora wigengesere ku kantu kose kubera ko reba umugabo aragusiga ugasigara warangiza ubugifite inshuti z'abakobwa nawe ubona ukiri umukobwa usibye kuvuga ngo ngomba kwiba ko nabaye umugore ka kantu nyine katajemo ushobora kwiretruva n'umugabo yagiye ukabajya no mu mico mibi mugashwana niyo umukobwa guhamagara agati dusohoke ukabugiye wirukanse ukavuga ati n'undi mugabo ntagahari nta mwana ngiye gusigana mu rugo ugasanga nyine bisaba guhora akantu kose ugiye gukora ukagatekerezaho hanyuma se ndagira nkubaza ibibazo mu byiciro bitandukanye kuri wowe kubora binyuzemo hari ubumenyi ufite experience ufite umwaka njya numva abantu bavuga ngo none se ngo umuntu umaze umwaka mu rugo se ubusugo ngo love story ye ni iyi shahare kambabwira n'abantu batandukana ku munsi w'ubukwe mugakora dote yonyine ku munsi wa reception mukamubura cyangwa se bagashwana babonye impamvu hari n'abantu bamara n'icyumweru mu rugo bikanga sibyo hari n'abamara na amezi n'ibiki ariko buryo ngiye umuntu maze n'amezi atanu nemera yuko bafite ubumenyi none umuntu maze umwaka ubara amaze kumenya iby'ingenzi nubwo buryo umuntu yaba kubeshya nubwo umuntu yabigenza gute iby'ingenzi ufite ubumenyi bw'ibanze kandi buba bwagufasha icyo nkubaza noneho wambwiye icyatumye umushitura akagukunda akakwiyumvamo gukunda n'umusore uri mu mahanga hari ibintu umuntu ukundana n'undi akenera bituma urukundo rukura umvura mukunze kujyana ahantu mu birori akamatwe ni girlfriend wanjye yitwa Grace hari ukuntu muhita mugira mudusoni kumbura ishimye cyane kumva ari ibintu birenze ibyo bintu nkawe ntabwo wabigize sibyo na mbere yuko nyine niyo fiancaise ariko iyo ukiri umukobwa bisanzwe kumva umusore mwiza ukunda cyangwa kumva umukobwa mwiza ukunda aravuze ati uyu gahunda niyi urumva ubwabyo bimeze nk'aho wagira ngo ni ka you have received ubonye ka mobile money urumva hari ukuntu bibaho
akabaho presentation za mafamiye mu miryango ku mande zombi aho mukajyayo ni ibintu nyine bibakare nibyo ndi ku na listing aduke duke ariko numugira date ahantu runaka mukunda fati modoka muri kumwe mukajyanayo hari ikintu mujya aho mwisabukuru y'inshuti yawe cyane cyane abakobwa mukunda inshuti yawe ku buryo abakobwa bagenzwe utabagutinya kufite boyfriend ibyo bintu ni wabinyuzemo none se umusore kuri we niki cyagushituye neza ubwo affection yabagariye cita uzi urumva nubundi mbyemera ko dukundana nari mbizi ko ari hanze ibyo ntabwo byigeze biba ariko wenda byabayeho gato tutarabana hariye yigeze kuza tutarabana ariko urumva nabwo abari giye gito ya pe ukweza meza abiri byabaye imbere y'ubukwe oya yigeze kuza tutarakora ubukwe aje gusa nyine ku kundeba imbere y'ubukwe nyine nibyo nikuvuga ariko mbere we ikintu yakoraga wenda ibyo ntago byigeze abikora ntago yigeze abikora ariko yaragerageza kanyegereza umuryango we niba afite mukuru w'ibinaha akamunyegereza akambwira ati uzaje gusura hano nyine we yashakaga uburyo bwose mbona ko ndi kumwe nawe urumva biragoye ntabwo ari buze ngo dusohokane ntabwo ari buze kwa kundi nakubwiye ngo no mu bintu yankunde nabyo birimo kurako arushora kuvuga ati dukunda rukwezi kumwe amezi atatu uze tubanze turyoshye dusohoke ibintu nk'ibyo ngibyo ariko we naremeye nyine ndamukunda nziko ibyo byose ntazabibona Urufuto mutimo ukomeye. Cyane. Shaka kuvuga biki gihe. Nukuri. Kuvuga biki gihe ko abakeneye kubanza akamenyana n'uwo bagiye gushakana. Ariko nge yaraje. Urukundo rwanyu. Icyo mvuga ntabwo ari uwangu yaraje ngo gukwezi kumwe cyangwa igihe. Niba wenda ari nk'uburyo bwo kubana ko hamusura mukamarana nk'icyumweru ukamenyera imico ye. Hehe se. Ahatuye. Kare kigashu ntabwo bibayo. Reka. Kubera iki se? Icyumweru ku musore. Kira ngo birafasha. Cita baranabikora ariko nshuti yanjye. Niba unabikora ukazabira iki kiganiro kuri Cita Magic. Nta bwenge burimo. Bitwaye iki se? Wangira ngo buriya mbere y'ubukwe ugomba kubuzi neza ibintu ugiyemo. Ukabuzi neza ko azanabishobora. Ndavuga ko kwitaho nk'umugabo wawe. Ku buryo wajya kwita ku muhungu se uba muri ghetto. Oya. Kandi aba ari fiancé. Muri mu mushinga wo kubana nk'umugabo n'umugore mbere yo ubizi gute se ko mugiye kubana nk'umugabo n'umugore kwe kwa barakwambitse iyo mete ya fiancée yarakubwiye imigabo n'imigambi no niyo fiancée yavuga ntayo bambaye inyungu nyine uko byo bindovuze ngo ngugiye kumenyera ngo umuhungu ngo muzabana ugiye kumara icyumweru muri ghetto ubana nawe ni wahe hari n'igisanga iwanyu batamuzi none hari ibintu ababyeyi bakora njya mbibona sinzi niba diaspora kumva umuntu ko ari diaspora bita bituma gira powers zidasanzwe akumva ko niba uri kumwe nawe mwamara n'imisi ibiri ukagaruka kwa mama wawe yewe we nye mu rugo ntago nata mama aracyariho ramufite mama arahari na papa none se kubera iki wabyirinze narabyirinze kubera ko nakuze nzi ko atari byiza none se abo muri mu kigero kimwe muri iki gihe abenshi bavuga ko umukobwa mugiye gushakana kumumenya amazina ye kumenya umuryango kurambagiza ibindi buryo ugomba no kurambagiza shape ye ikagukurura nayo yikagukora cyase bikabyenda gute ariko ikintu kitwa ngo kubana nk'abashakanye bwa buriri bya bindi twita ngo office y'umugore n'umugabo mukayigeramo mbere kamenya niba zabishobora kugira ngo mutazajya kubana bikamunanira bimunaniye ukihangana ntabwo se musezerana ngo muzabana mu bino byiza ariko ntabwo bikunda kutworohera hari igihe yewe rero narabishoboye wowe urabishoboye cyane wakoresheje irihe banga rero kubera ko buriya avance mbere y'ubukwe ifite abafana benshi cyane nabo baraza kugira icyo bagusubiza muri comments narona blaminga umuntu blaminga no nduvuga ngo agiye kubana n'umusore ngo icyumweru ngo bibiri ngo ari kumenyera umusore ntahe byavanse byo biterwa nuko wowe gahunda yabaga ari weekend imwe gusa donc weekend se yabaga hari kandi narambwiye ngo yaraje ngiye yaraje mu rugo bakajya bancunga babaga babizi ko yaje ko ndabyuka ko yaje hari anniversaire yankoreye mu rugo mu rugo ariko umusore umugabo wanjye ntaba yaje bikubwirana ariko ngiye kugira isabukuru bankorera surprise iba mukwiye kwezi tariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere birakubitana aza mu rugo nyina turayifeta
irarangira rero kwa ko mu rugo wese bari bazikari hano ikindi ari inshuti n'aba bro banye kurumva harimo n'uwo biganye bose waga bazi kwa hari nava mu rugo sanga pizagera telefone urihe ntabwo umva kubangamiwe hari gihe icyo gihe wumva numvaga mbangamiwe ariko ubu ngwa rigiye mitekerezaho nkabona ari sawa numvaga nyine kandi ubwo ubona ari cyo gikwiriye gukurikiraho oya igikurikiraho gusenga no gushimira imana eh gusenga no ese rugo rikijambo gushimira imana ari gusa ntabwo ugishimira buri munsi igiye naje mwari bumaze gushimira imana nkurikije ubwoko bw'indirimbo nasanze muri ko eh iriya bari soka none se cicumva nkibarize noneho wanze gufata avance mbere y'ubuko ibyo twita gukora sex n'umu partner wawe ukavuga uti nyine kwanzwe na mutipe se ko ari mu diaspora wamfunyikiye twarabanye hari abakobwa ibintu babikora nkuko wabivuze mu shuti zawe nihaburamo mwakubwiye uti ntakigere cyose kubwira ati ni byiza ariko nanone biterwa na controle y'umubiri n'amahitamo ntabwo ari uko wabikoze cyangwa wabinyuzemo hari n'ushobora kuba yarabinyuzemo ari igikomere yabigiriyemo akabona ntakunda kubatirika n'icecekere mpite mbihindura urukundo tunabane hari ababiciyemo n'uburenganzira bwabo cyangwa se nakaba yabikuramo gusama umuntu nta gahunda yari afitanye batanakundanaga tugere rero igihe abakobwa mukunda cyane twebwe abagabo kenshi ni giye dupinga igihe cyo kwambikwa fiancage hari igihe umukobwa aba yarasetinze ko abakopine banje narabakweretse ba bro banje urabazi aba sister banje urabazi bagomba kuba bahari kandi ahantu heza ugapfukama ukanterera ivi nkabona ko engagement ring unyambitse ari icyubahiro niko byagenze nawe kubera iki nibaze ko atam propose akuno munyambaye fiancée si nyinde z'ebyiri uri kwambike muri dote byari byanyabye mbere nawe wari ufite nabona ni mfite pe ko mwakabije cyane si twakabije nta na ya yindi yo kuri WhatsApp call akubwira ati genda yise ko bayikwambika buri munsi okay iri yana ari kwiyambara ako na numvise ntacyo yabiye warabipinze aravuze ntambara impeta y'umuntu udahari ugafata impeta ukayimanika kakubaza baby will you marry me wavuga yesu gati yambika mu gakoma mashyaka usko nayaga muri hari giye wabaga wagiye nko muri proposal y'inshuti yawe ariko ndabirarenze cyane ariko nyine ntago nyine se grace tutabeshye undi birarenwa bimaze iki ku muntu wabikoze nyine ni ngobo ngo abere inshuti ngo nkabangahe oya ngiye ntekereza ko biterwa nuko umuntu yiyumva ibazo batumiye abakopine bawe bose bese yashyizeho telefone bari kugufata ako biraryoha bite ugahita uvuga uti I'm sorry. No. Rwanda nago nabibonye bibona kenshi mu bazungu ko arayanga neza. Sha nahita kuvugira ka gahunda bitango ko kunuka indagara. Sha. Wahita yobaki. Hari inshuti zawe hari abajama nuba habankigikiye. Ukobwa b'inshuti zawe bari gufata amavideo nateguye nambaye neza ibyo bintu biraho byose ari ngiye bubyishyura. Sha. Ava aho ngaho nk'umusazi ntabwo ari fakture yonyine yaho ngaho wako ntabwo wakwishyura iyo fakture yonyine waranshutse ukambwira ngo ntumire abo bantu bose nkakora igihe rwawe ati reka ntibitekerezeho neza mu Rwanda hari ahantu byari byaba sha ntabwo byabura hari abatipe nabo nyine babikora muri stade nk'abantu bo hanze bo muri arena ugacunga hari muri basket ageta muri stade Sukara abantu bagira urukundo noneho ibaze noneho nka mpinga nzima yatubwiye story ye uramuzi mpinga nzima ndamuzi ufite impanga yitwa Ngintondebe Josette mpinga nzima Joseline yaterewe ivi mu gitaramo bari kubyina se babyina nyamibwa ziri kubyina mu gitaramo noneho ko nabara abantu benshi babafana no binyamibwa ngo harimo nyina bashuti gutyo urumva noneho mu buryo butangaje Masamba yaje kuri stage ari iminimo yitwa ngo mpinga nzima atamuterera ivi hara muri muri sare niba ari Kankigali niba ari Serena ariko nyine ni hanini cyane nkaho hantu urajya byibagirwa wavuga no oya
abantu bakubwira bati warasaze wendagitamvuye ariko nabwo nashobora kumakanira uwo muteye igikomere atazapfa yibagiwe. Reka tugere kuri bya bindi rero bijyanye n'izina ryawe. Hari na story wabikoreye kuri channel yawe wenda abantu bazayibona. Umunsi w'ubukwe kuri wowe umunsi watekerezaga gute? Ese wagenze gute? Aho wifuzaga ko ubukwe buzabera niho bwabereye? Ni ibiki nyine byabaye muri uwo munsi w'urwibutso rukomeye rwawe? Chita iyo ngeze ku bukwe bwanjye nshimira Imana pe. Ubukwe bwanjye narabuteguye cyane ko nari maze n'igihe kinini mbutegura kubera bamfatiye irembo ahita hazamo corona. Tumara nk'umwaka bararimfatiye. Ubukwe bwe bwari bwarapfuye mbese. Okay, kuri nje ntabwo bwari bwarapfuye. Bafashe irembo. Ariko amatariki imwe n'umwarasetinze ntabwo byashobokaga. Ntabwo nigeze. Ntamwe mutarafata amatariki. Ahubwo bamfatiye irembo. Duhe inkuru. Kugwa umwanya duhe inkuru. Yo kugera mu ijoro ry'ubukwe. Nibyo byonyine mfitiye amatsiko ngewe. Sambwiye ko bwari ubwa mbere. Yacita ubwa mbere. Bwari ubwa mbere nyine ukoze ubukwe. Urasara umuntu. Harya ubwari umuntu ukora ubukwe kabiri. Yego, mu divorces. Aho umuntu wakoze mariage ya kocho yashakanye n'undi muntu wakoze mariage ya kabiri. Zo nuzwe umuntu wakocoye atereka ikesi ya Fanta agatumira abantu. Banatetse. Cyangwa ikesi ya Amstel akabwira ati rero uhereye nonaha. Grace nyine namwe musanzwe mu muzi. Ariko nyine ubu ngubu byarangiye. Bibaho bibaho agatubira inshuti za hafi akavuga ijambo tuhereye none. Rwaca ari mu cyaro. Mu cyaro bakunda kwiterurira na bintu byinshi. None se mbwira. Duduhiye nkuru y'umunsi w'ubukwe bwawe ko byari biteguye ibyo wifuzaga nuko byagenze. Kugera nyine nk'aya masaha. Ubukwe bwanjye mbutegura. Okay, mbere yuko mbutegura nabanje kumva meze nkaho bamfatiye irembo nkubutse. Ariko urumva niko akunda ikintu kiba ntutekereze ngo urebe ikiri kuba bwoweto uhite witekereza wowe wenyine. Bamfatiye irembo nzi ko hari bucemo nk'amezi ane ngahita nkora nk'ubukwe. Corona izamo. Okay, yari hari ariko ntabwo rero agatangiye byane ibyo kuvuga ngo ntabwo ubukwe bwemewe. Nababukoraga cyagiye bashyiragaho limite. Ariko nkajya mpora mbabaye nkavuga mana koko nkora ubukwe muri corona kubera ndi umuntu utabukwe abantu nambariye kera abantu bajyaga bambwira ngo nta mugabo nzabona kubera ukuntu nyine nambariraga abageni cyane. Bakubwira ko witeye umwaka ngo ni ukwitero sara ubwogeze wambara ikanzu y'uko ariyo babeshya ngo ibamo umuvumo. Oya buriya n'umuntu wambarira abageni cyane nabwo barabitubwira. Ndabutegura ngira ubwoba ndavuga mana yanjye ngiye gukora ubukwe muri corona kuko umugabo wanjye icyo gihe ntabwo yari akabonye ubwenegihugu yari kuzira kuri travel document. Ndangije nawe iratinda yanga kuza agapanga ati ubukwe buzaba nko mu kwa munani cyangwa mu kwa gatandatu akari kwimaje nawe ndango travel document zaba yaraje bikarangira yabigize byanze bigera naho dutegereza tukarambirwa bigera naho ubwenegihugu abubona ataraza. Icyo gihe ndiheba ndavuga semana yanjye ko abantu bose batangiraho ngo bajye bambaza byagenze gute kubera ko hari n'abandi bazaga bakabukora muri corona. Ariko nakubeshye cita sinumvaga nifuza ubukwe bwo muri corona pe. Nubwo bari baramfatiye irembo ariko ntabwo nigeraga numva nshaka ubukwe bwo muri corona. Ariko urumva umuntu wo ku ruhande aravuga ati bamufatiye irembo birapfa cyane nk'abantu bo mu rugo batazi ibintu byo hanze ngo arabanza ashaka ibyangombwa bimuzana bo bahitaga bavuga ngo mukobwa jana baramubenze. biramvuna ariko ambwiye ngo yabonye ubwenegihugu ngira n'amahirwe niyo mpamvu uvuze ngo iyo ngiye kuvuga ku bukwe bwanjye ngiye njya mvuga ngo Imana yarakoze mpora nshimira Imana yarabubonye n'ubukwe baraburikura. Ibya corona bivaho yari gihari ariko ntabwo barimitaga abantu mu bukwe wataga ubukwe nta maske wambaye. Ndabutegura guhera uwo munsi ndasenga ndavuga mana ubukwe igihe nabushakiye uzambore nagire kano na gatoye kancika kwa kundi ukora ubukwe bwararangiye ugahita uvuga ati kari akantu kubera iki ntagakoze. Naragerageje uko nshoboye nditegura
n'abavandimwe baramfasha inshuti zanjye cyane za abantu barebye video zanjye nkunda iyo ndi kuvuga ubukwe bwanjye mvuga inshuti zanjye nageze inshuti z'imbere inshuti z'umumaro banegurira ubukwandi najyaga ndyama nkibagirwa ikintu inshuti yanjye kanye akambwira ati hano hari ikintu kidahari mereza amafaranga bwabereye nayo musanze ariko habanje kuzama akantu gatoya umugabo kuvana abantu mu nkambi yankambi y'ubutare ni nkambi y'ubutare nawe niyo yabagamo sibyo oya ntabwo ari yabagamo yabyumva ariko ngo basigaye babimahamo ariko hari n'indi bibutare hari yababagayo abanza kumbwira ngo tubujyane Kigali ndavuga mana yanjye Kigali abafamilie banjye bari Rubavu abandi baracyari muri Kongo ari abakiriyo nk'abashangazi banjye mbona Kigali bizabagora abantu bavuye muri Kongo kubajyana muri Kigali bisaba ngo ubiteho guhera kuri zero kusabagoye koko bari bakugoye oya abiru bavubura sibona arebagaho cyane ariko narebaga nk'abantu bo kwa papa bagiye aho baba baturutse aho baturutse bose sibabwitabira aho baturutse bose abantu biwacu hariya nyine muri Kongo nababonye agahinda karanyica n'abantu nyine bavaga ahantu bitoroshye rimwe na rimwe akambuka nta n'ibyangombwa agashaka ukuntu yambuka rwose ariko akavuga ngo sinzabure mu bukwe bw'umwana wanjye baritabira baremera baraza hari abavuyeyo ubu ngubu wenda bamaze kuvayo kuri bino bintu by'intambara baje hafi ariko nanone nabwo kwambuka ari ibintu bigoye hari nk'abavuga nk'igicanga bashangazi ariko narababonye mu bukwe naraturitse ndarira hani Musanze numvaga ntawe nzabona ariko cyane cyane impamvu numvaga nshaka ubukwe bw'i Kigali pe ntavuga Kigali hari amasare meza hari ahantu heza wakorera cyane ko Imana yari yamfashije ntabuze amafaranga ariko ndavuga ndongera ndarira ndavuga ubukwe butarimo abantu ntacyo bwaba bumaze reka iyo ugiye gukora uko ari ukuntu famiye yicara akakubwira ati wenda n'ubujyana hano harimo ibi ibyiza byabyo ni ibi mugategura ubukwe ariko narababonye nshima Imana ntitaye ngo hari ikintu cyangiritse mu bukwe nkibona abantu naravuze ngo Mana warakoze nari mfite ubwoba cyane ko nari mfite na mukuru wanjye ubukwe bwe bwapfuye ashize habura nk'iminsi nk'ibiri dusa nkaho twakurikiranye mfite ubwoba urumva najyaga ngira ubwoba bwo ko ntazabona abantu kubera bari muri Kongo intambara zaba za buri munsi urazibona hari nabo zigenda zitana hari nk'ababyara banjye bamaze gupfa urumva nabaga mfite ubwoba ndi kuvuga ngo baranatinya no kuba bakwambuka ngo baze mu bukwe bwanjye ariko cita bari tanze kuko udashobora kubyumva nabonye abantu mu bukwe bwanjye ndavuga mana niyo baba bandekoreye nabi niyo baba bagize gute ariko abantu bonyine mbonye bishimiye Imana nta kintu njye nshinje Imana ku bukwe bwanjye pe hanyuma noneho tubugemo muri details buriya dote niyo ireba umukobwa ni nayo ikwereka yuko byakunze uri udakoze dote nta rusengero nta reception wakora guhera muri dote kugera n'umugoroba wiyumvaga gute n'ibiki byagutunguye muri dote nagize ubwoba bw'iki kujya imbere y'abantu nongera kugira ubwoba ndi gutekereza ko ndi bugere nk'imbere hakagira nk'ikintu kibura cya kindi bahamagara mu bukuga tuvuga ati niba ntacyo murasebye nibwo ubwoba nagize ariko byande nakubwiye ngo nagize abantu banyitaho ubu dote yanjye yagenze neza ndabyuka ko nimugoroba nagiye kureba ukuntu bari kudekora nka saa cyenda z'ijoro naragiye njya kureba ntiwasinziriye ntabwo nigeze nsinzira njya kureba abantu baraza noneho ikintu cyanejeje gusumba ibintu byose bibaho nabonye ahantu papa ahantu mu rugo baba ni bahita mu Kidaho ni Burera ni centre ikurikira umupaka papa yahabaye bavuye muri Kongo papa ngo yari afite amashuri iki gihe yarayoboye yarize Kinshasa muri kaminuza bahita bamugira assistant burgomestre urumva ababyeyi kuva icyo gihe ahayoboye bahita bahaguma ariko nagiye ko nambona abantu baho mana we baje ari benshi ariko dote yanjye yagize abantu benshi gusumbya reception bari benshi pe narurebye mbona byose biri ku murongo mbona nta cyapfuye amagifti nateganyije yose ndayabona ni ukuri nashimye Imana pe byose byari bimeze neza dote yawe na reception iragera umbwiye ko ku munsi w'ubukwe baba gufite ubwoba bwa buri mwanya nkunda kubibona ku bageni iyo nyoboye ubukwe iyo bavugije za mpundu z'ababyeyi bamwe bikiza baba ndi ba banyogosenge banyoko wanyu
bakikirizanya n'undi muryango mukobwa n'umusore bahagaze hagati mbona abakobwa benshi barira mbona benshi bafite ubwoba mukobwa arufite ubwoba bw'iki kwari kumwe n'umugabo wawe yari yanabaye we wihitiyemo warufite ubwoba bw'iki cita nta mugeni utagira ubwoba pe n'ukuri nyine isoni zizamo n'ikiniga no kureba abantu bose bari ku bwawe none warukuneye Instagram agaruka uvuga se ni ngiye ari guhamagara cyangwa nagari ngiye ariko nago wabura ubwoba uri umugeni umugeni uzakubwira ngo niyigeze agira ubwoba yaba kubeshye n'ukuri ugira ubwoba nyine ubuze ikintu byose biri ku murongo pe uzi neza ko n'abantu bari mu bukwe bwawe ubizeye ariko ntago ubura ikintu cyo kuvuga ngo iki kiraboneka ikintu kiri buboneke uhora ufite ubwo bwoba uzacunga ku mugeni yagiye muri reception ugira ngo ntago ari umugeni aba n'ukuntu aba yirekuye ngo akabyinira basebukwe aka akabyina agacishamo agashyiramo na za goragora oya se kandi nigeze kubona amasamba abinenga avuga ko nyine karakantu ko guhenera abasobukwe n'umuryango utaragwe wenda nubwo yabo wagutanze ibyo ni ibyawe n'uwawe masamba numvise anenga uburyo hari igihe umugeni yinjira bikagutera isoni akazunguza ikibuno akajya agera iri akagaruka ahangaha masamba yaravuze ati hari imbere gahwicaye abasaza sibyo wicaye imbere kandi tuba tuvuga ko umuryango wahetse umugeni ariko n'ukugereranya ntago ari kuba byagenze sibyo umugeni yagira imbere akazunguza ikibuno n'abakobwa bamwambariye bambaye udupasiro tumeze ukuntu ni style babihitiyemo kwerena abasaza barabyanga mu bukwe bwawe nani ko wari umeze oya naragerageje ntabwo wabyinye ngo uzunguze ikibuno ujye wenda kugera ahasongera zawe ndabishoboye se ntabwo mbishoboye ariko niyo nza kubishobora wari kubikora ntabwo nari kubikora kubera iki n'ukuri ariko umugeni aba yishimye mfite basaza banjye bakuru wenda arabo kwa data wacu yarambwiye ati mu bukwe ubizagende gutya kubera ko nanjye hari ubukwe nabaga natashye ugasanga nibyo abantu batahanye warebye ukuntu umugeni yari ameze warebye ukuntu babyinaga nyine ugasanga biri mu matwi nkavuga nahita ngata mu gutwi bavuga nzakora uko nshoboye kano kantu umukobwa nyine kazagaragaremo ndaje nkubaza kandi kantu kameze gutyo ariko nyine narabyinnye ni kwa kundi winjira kugira ngo by'ibyishimo ariko kamwe ko kumanura ikibuno nyine rero kuntu meze oya nago ibyo nabikora ukamera gutyo ukagera hasi ugahindukira ukareba ikibuno usuko abageni babibyina barabibyina si byiza se ariko sinekereza ko baba bashatse hari mu miryango masamba yaravuze ngo bari bibi cyane nyine abari bibi ntabwo byiyubashye bibi shagiye njye ariko njye banu uburenganzira bw'umugeni oya hari igihe umugeni yazunguza ikibuno n'ukuntu none n'abafiye bafite ukuntu babyitoje muri misi mu bukwe muri reception dukoresha amapiano amapiano cyane cyane none amapiano yo mu bukwe umuntu agomba kuyabyina ameze nk'umusazi sibyo ari guhumiriza nyine ariko ameze nk'umuntu udafite ubwenge sibyo none byagira ku bakobwa none hari ukuntu babyina amapiano bari kurerembura sibyo n'ikibuno kiri inyuma akajya abyina ari kureba inyuma n'abakobwa bose bamuherekeje babashoreranye umusaza umwe akankurura TMC ati ibi bintu ntabwo tubishaka ihagarike wa mugabo we uyu mukobwa koko urabizi ndi TMC barabinyishyuriye kandi arashaka kubyina barabyitoje ndabihaka ndababuza mpereye hari indi ribono yitwa ngo shu nyitwa shu yitwa ngo cya Diamond ngo shu shine bari shubinge babyina bari kurarama bari kurarama bari kugira gutya bikoregira abantu bari bari kugira nk'abari kubara utuntu sibyo mbibona njya mbibona cyane rero kongera kurerembura ari nako bamwe bamanuka ugahindukira ku buryo ubasha kukwireba gutya ngo ariko nyine wanarerembuye biriya bintu n'abasaza barabyanga kubageni muri iyi minsi ubundi biriya babitwaye iki ko ari nabyo usanga tujajingiraho umugeni ngo ntazubaka oya biriya byo ntago nabijajingiraho umugeni ngo ntagazubaka ni nka kwa kundi ushobora gusanga umuntu ashatse nk'umukobwa bakakubwira ngo ushatse indaya ngo uriya ngo ntagazarumaramo kabiri umuntu wese ageze mu rugo nyine akamenya icyamuzanye yakubaka atitaye ku byahisebye rero birabyo kubyina kuri ukagera ukabona umugeni hafi kanzu hari nabo zicikiraho na kuri njye ntago mbona ari sawa kubera ko tuba dufite abasaza wenda hari abo muri Kigali babona nk'ibintu bisanzwe ariko abasaza bacu baba bariviriye iriya baba bagifite n'umuco w'iriya ntago babikunda sha hari ikintu njya mpurizaho n'abasaza nk'uko numvise Masamba yabivuze mu kiganiro ku Isimbi TV buriya nubwo tuba turi kwibutsa ababyeyi bacu ngo erega ngo ubukwe ngo n'ubwanjye ngo mureke nishimire ubukwe bwanjye sha hari imwe mu mico iba itari myiza ku mugeni cyangwa ku mukwe
akoze kubona nk'umukwe mukuru umusaza waje ahagarariye abandi akanywa agasinda mbere yuko mutangira nka resensi kandi bibaho hari abantu batugura n'abasore bamwambariye nabaruka bakagera ku ihema basinze sha none ukubera ibyishimo n'ukuntu yiyumva umusore n'abyina akagwa hasi biriya bintu tubyita ko enjoyment izo tugira muri ndirimbo yitwa ngo enjoy ya Diamond muri iki gihe mu bukwe enjoy bari sawa cyane sibyo ikintu kirenze rero irandirimbo ngiye ntago nari kwikoresha mu bukwe bwanyu iyo ndi kumva amagambo ayirimo ugasanga nk'umugeni ayinji nyine kwa kundi yinjira yinjira yari ari kubyina ikintu kinzamo n'amagambo ari muri iriya ndirimbo hanyuma se ndibo byina gutya ukuhe Gurcha. Singira sa niyo ngiyo. Aya? Ni ya David. I am not available. Unavailable. Muko kwanyira shaka kari romantike nitenga babarabyina. Nabwo ngo mubyina mugeze imbere ariko mukakinjira. Bakadete bari batuguye kuzunguza ikibuno rabwira ati barababeye. Oya ariko abakobwa nari mfite bose bari batuje se. Si ukuvuga ni ugutuza cyane ariko ako kantu karimo. Ariko Kadete niyo ari imbere. Kugera imbere y'abasaza. Eh yari imbere cyane. Ashaka kuzunguza ikibuno imbere. Eh ntabwo yakizunguza bamukubita. Kadete nubwo itabakuraga. None se ntago mbikunda pe na nibibi none se nshobora kuvuga nibibi abantu bakazanuka muri comment ariko nkurikije ariko n'uburenganzira bwawe iryo tuganira gutya uvuga ha grace chichi hano uri kuduha TV show yawe niko wumva ibintu niko bibona biba bigomba ko bitandukanye n'ibyo abandi kuko ngewe sinshyigikira abageni abyina handi umusaza wagutanze akagira isoni ugasanga yabuza hareba do harukunora muza kubyina ugasanga umusaza yicaye imbere yifashe gutya umwanya akagombye kuba yishimiye ko winjiye ugasanga umuhinduriye mudo akaryesha ariko ari ababyeyi nabo bavanga ibintu none se umuntu yakodesheje abamwambarira babakobwa n'abasore batari nabo mu muryango bo kubyina sibyo utuntu bitoje no kugira ngo umugeni yishime buryo umuntu suruse y'ibyishimo tujye tuyubaha sibyo ari niyo mpamvu n'aba MC cyangwa n'abasaza yo mu muryango atari wabikora ugira uwo wishyura kugira ngo wishime byo kuvuga ngo si wo mu muryango ibyo si ngombwa ni ikiguha ibyishimo nk'umugeni ariyo mpamvu n'abantu batumira n'abahanzi bakaza kubaririmbira ariko icyo nshaka kukubaza sosiyete yacu ibyo bintu tubiheraho tureba ngo umugore uzubaka buriya nkanjye ngo ndi mu bukwe kenshi nkunda kumva nyine comments z'abantu ni ikibundi duhera tuvuga ko umuntu azubaka kuko umuntu azavamo umugore uzi impamvu wenda bahereye mu bukwe ikintu bareba hari igihe kuri umugeni yizunguza kwa kundi wabuze akamanuka akazamuka nyine akamera nk'uri mu kimanza akamera nk'aho mbese yireko yagiye nko muri boite mbese wowe nduvuga ngo ngiye kubyina koko hari igihe impamvu ntekereza abantu baba judging hari igihe umuntu avuga ngo niba atagize isoni zo kubona sebu ko ari hariya akazunguza ikibuno kuriya akabona se wabo ubundi nagera mu rugo azatinya nde cyangwa se azubande ugasanga umuntu yese avuga turiya ati se burazaba mu mugore muzima ariko hari no byishimo bifata kumva ntari miti nyina kumva ashaka kwisanzura wa mugeni se uri marayika ni burya wubaka oya nanye nibyo nari ngiye kukubwira ariko sharabana n'abantu dukorana mu bukwe disi wenda nuko wenda ntasanzwe na nziranye nabo cyane nkabona nk'umukobwa yarakaye cyane ibyiba byabarakaje kubona yarakaye cyane afite n'umujinya birya nabyo ni bibi ariko ibyo bibona garuka akenshi ugasanga abaye umusore ugura gerageza rwose buriya rero ntabwo ubizi hari igihe mbere yuko aza kugira ngo abantu bamubone hari igihe aba yabanje kugira stress y'ikintu yabuze abagenera igihe ajya kwambara imashini kanga umushana nawe ugasanga wenda ntimfunze mbese ugira stress ku buryo utashaka kubabaza umuntu mufitanye gahunda y'ikibuno akaba yagitinda none umugeni agasohoka urumva kitarahagera ari gihe tujya gusohora abafiye none ntabwo bashaka gusohoka kandi make up irakoze barambaye babuze ikibuno ati mbese turetse gatoya nyanya byivangamo babuze iki ikibuno buriya ari amakanzu hari udukanzu dufite forme nyine y'amataye ariko hari igihe umuntu nyine abyemera kuyidoderwa muri package akaba arimo akanuzo nyine kudutaye bongeramo n'akabuno kugira ngo akacyambara bakamupima niba ari ukuyongera bakayongera n'ikibuno uracyambara bakagipimira ikibuno nyine cya fake noneho sasa umudekoratrice yazanye amahema indabo byose n'ibindi byose bamushinze
twasanga yibagiye kibuno cya Marene n'icyo mugene. Marene saba ari ngombwa. Ko ari iki? Marene sukaza mu buka budata. Marene. Ariko nibyo Marene. Sha buri muntu abayisemo Marene ukomeye mu buzima bwe. Marene wari umugire. Abari umuntu ukomeye. Uvuze ngo ntatuma ubuka budata. Kubera akenshi abari ababyeyi. Kuryo hindura Marene ku munsi w'ubukwe se? Oya. Nyine impamvu mbikubwiye Marene wahita areba kugira ngo umugeni wanjye akererwe kanemere ngende wenda mvuge njagaraye niba bitamukwiye akavuga atawa kugira nsohoke ninze aba ariko nanone muri kigiye ntabwo ubukwe bukibamo Marene cyangwa pare uri Marie ntibujye ubibona ntabwo yose trainer yabaye pare eh kandi oya hari nabandi nzi benshi kandi trainer no mufiye pere umuntu te wowe mubona nyine nk'umusore nyine wowe kandi ari umupare kandi ubwo bukwe ndatekereza nabonye yabaye pare ntabwo yari akabyaye ndiyo nyine kandi abayambaye ntabwo bakemera no mu badive ntabwo bakemera Marene abambaye impeta iyo umuntu uri Marene trainer yambara ngo iki trainer yambara cyangwa wenda n'umudamu we barabana akaba atabibereye oya nese keza ntiyatubwiye yuko banye kuriya nyine na trainer nawe genshi aravuga ati ngewe tubanye gutya bisanzwe akabariye respectfully kaje kuba pare nize pare utari Maria bitwaye iki oya ibyo byo ntacyo bitwaye ko numu badive niko bimeze namarene nuko se baragutegeka wazana Marene wo mu mama bakamwanga ngo iki hari umushutange ufite ubukwe ejo bundi burari kugana no kubona Marene w'umukobwa yo kandi yashakaga wowe kandi ariko numva ntekereza ko numva katolika babyemera Oya mu katolika ntago bishoboka. Yego. Ngira ngo mu bigende ahubwo hari ikintu kibaho. Kwandikisha dukeneye Marene. Nge nawe tugakora harya usengera hehe? Mu katolika. Muri katolika. Ndumva ari turi kimwe. Ahubwira nti wowe nzana ifishi ya batisimu ni cyangombwa cyuko wakomejwe n'ibindi byose nyine byose bigara. Nyine cyuko nyine uri umukristo wakomejwe utanga ituro rya kiliziya ufite n'umuryango remezo uzwi ubarizwamo. Sibyo? Tukakwandikisha muri kiliziya. Ariko ku munsi w'ubukwe nkabwira Kadete niwe Marene burya twashakaga. Twa Kadete wowe. Nyine mubiziranye ko Kadete ari Marene w'ifoto. Niwe uzaryoshya amafoto, niwe ujya kungana n'umugeni bose n'inzobe. Birajyanye. Nese ibyo byo wabikontrola. Niyo dire. Uragenda ukandikisha umuntu ku munsi w'ubukwe ntabwo bari barista y'uwo wazanye. Sibyo? Ikankwibariza ikibazo n'iruka kukibaza kera pe ariko nongiye kubera wowe ijoro ry'ubukwe ryawe ryari rimeze gute ryari rimeze neza ariko ririmo n'umunaniro umunaniro twakoze ubukwe se... twikurura imvura iragwa kandi abantu bavuga ko ngo hari icyo babivuze ni biki ntago mbizi ngo yamuyangwa ha ngo bataramye gutyo ngo mu birori byagenze neza ngo muri mu mukobwa cyane cyane nk'ubukwe ngo nibindi ngo bari bigenda neza nyine yego ngo nibindi birori muri buze gukurikizaho numva ariko ibyo abantu bavuga kabase ko dushingira mu mpeshi shatwebwe imvura yarabuye nese hasenya bo mu mpeshi iya naguye ni mugoro watugiye gutaha ehe byakweretse ikintu isuko cyitabona ikintu yatekereje pe mu ijoro ry'ubukwe imvura iguye biba ari byiza abantu babatakihageze cyangwa nukubera n'ubundi munagiye kuryama imvura iri kugaba ariko imvura yango iratinyura cyane utinyande ko ba muri munzu mwenyine nese ko warufite ubwoba wowe ifite ubwo bwoba rero ukagira amahirwe imvura ikagwa ari abantu babatakihageza abantu nyine bari bugutera isoni ubu nsi ari umuntu waza yego nese mu rugo sa abantu pare na Marene babaherekeje n'abandi bantu ndo bari wese ku buryo baza mu nzu ba sugagwerekeza gute kubera iki twazanye mu modoka ira itugeza mu rugo nabo ibagezaho bata amaherezo se barataha nyina dusigara twenyine none se ariko ko ntago mwagize iyi cyaye corps de fiance kubera we yari ari hanze mwarayigize oya pe ntabyo mwagize nese ubwo mwamenye muhera he twamenye duhera he ni imana yabikoze gute se ngo kundi se abantu bambara rinete ngiye bazifanyemo ngo bakomeza kureba neza none yabirikorere gacita urabeshye ntago mbere shangiye nari mfite ubwoba yego uyu bwoba ugira abagore use wabugira ubwabwiki nari mbufi umugeni agira ubwoba ariko se umva ufata igitabo cy'indirimbo n'ahari amasengesho niko nawe yagize ubwoba kira cyagati gisimo hari agatabo kitwe ngo gitabo cy'umukristo uragifata amasengesho yose ukayasoma mpaka page na 100 ubundi mukarebana nka kubera ubwoba se eh yego eh
Sibwo bigenda neza se. Wabanje kugira ubwoba cyangwa wabanje gusenga? Abanje ubwoba nkurikiza isengesho. Nubwo ngiye ubwoba nago nareka kugira. Sozangira ndi nishyize mu biganza byawe. Eh, watere kura twagwa pe. Uba. Tanawa ngaho rakabije pe. Ubwoba. Zibikira Mariya uburyo tumwiyambaza. Eh. Ari bikira Mariya mwamikazi ukibeho. Ariko kantu ko nakamenye ngo hari bakira. Eh? Ko nakamiyumbaza umugabo wanje niba nawe yaragize ko. Ni ngiye wabukize. Yewe mbona bamaze gukikura bambwiye ngo mutahe. Uti udusabire mwamikazi wa kibeho mwamikazi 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 mwamikazi. Eh. Sharagira uti eh? Acha uyambaza nyagasani Yesu kanamwibutsa ko wishyize mu biganza. Turi mu biganza bya watire kora twagwa. Ngo ngiki? Kandi byarangiye tutaguye. Reka twikomereze. Ariko twikomereze. Aze kumubaza. Grace Chichi TV show iriho ibiganiro bitandukanye. Jyewe nubwa mbere mpuye nawe. Twibereye ni Musanze. Agomba kubaza byinshi ariko uyu munsi nabisubize. Nuva tubuye mu kurikirana nibura cy'amasaha abiri ariko tukigabanye kugira abantu babashe kukireba. Mpereye ku cyo nakubajije mu kanya turebera mu bukwe. Mu by'ukuri usanga umugore turebera ku myambarire cyangwa se turebera mu myumvire ibyavuga n'uburyo yitwara za soni z'umugeni tuvuga ngo azubaka none ubyagira ku kintu kitwa ubwiza ngabwo tuyunguye uratwemeje ubwiza bw'umugore ntabwo buhagije kugira ngo abe umugore w'icyitegererezo mu rugo ubwo se ubwiza buhuriye he no kuba umugore yaba ari uw'icyitegererezo mu rugo umugore yari mwiza ko kuba birenze ruriya rurabo ruri mu ngoni aha citareka nkubwire iyo bigeze mu rugo ngiye mbona okay ubwiza nyine nabyo biba ari sawa ifite umugore mwiza ariko nanone ariko uramutse umufite gutyo wagera mu rugo ukabona wapi utangira kwifuza undi mubi ariko ukavuga uriya nubwo atari mwiza sundi ubwo yaba mubi gute ubundi subara mukunzi wona ari mwiza anye nicyo mbaza nkaho ubwiza bwawe ntabwo buhagije eh ngewe mfite ubwiza ariko nongeraho n'ibindi byose bituma none mba mwiza kurushaho nk'ibiki ko mba nikimye pe eh cyane numva badamu ngurumva ngo ubwiza ngo nibuhagije oya ntabwo babuhagije cita kubera iki ugomba kuba mwiza ku isura sibyo ukaba mwiza mu rugo ukamenya inshingano zawe nk'umugore kwanzi ushoboye ibyo mu rugo ubundi abantu batabona kuri mwiza gutekera umugabo ni byinshi no guteka ahubwo buriya nibyo bya mbere umugabo se yashonje yareba kuri mwiza kubera iki ntago inzara irakurya inzara njyewe yo mu rugo se oya yo mu rugo ari ukuntu nanjye ngiye inzara ndi kureba ibiryo hari oya njye yo mu rugo ntibishoboka ko njyewe nzi guteka kandi yafite intege nke namutekera tugasangira amafunguro ahari urumva wafite n'amahirwe njye ntabwo ndi muri babagabo ngo resitora oya bya resitora n'umugore afite imbaraga ashobora gutegura amafunguro nanjye mbaye mpari ntabwo bisaba imbaraga kuko umugabo umugore ari wiki nawe ukaba uri wiki ntabwo urwo rugo nyine ruba rugishobotse kandi njyewe nzi kubikora nzi gutegura amafunguro y'ubwoko bwose sibyo biba ari ingenzi nta excuse yindi y'umugore aribyo adashobora bikora sibyo none se kuki muvuga ngo umugore w'ivaze ngo abandi ntakigenda nyine very bavuze gutyo ni umugore ushaka kugera mu rugo rwe ukabona umuntu ujagaraye akaba atazi kwita ku mugabo we akaba umugabo ashaka kubyuka mu gitondo akagenda nakina muhaye okay hari abagabo batabikunda hari abagabo muhaye nk'igiki ndavuga ibiryo cyangwa se breakfast ya mu gitondo kandi ngo bihe byawe byiza ni mu gitondo nyine mu gitondo niho none se sibyo ubundi iyo watangiye umunsi nabi urangiza nabi ugomba gukora uko ushoboye kurya igitondo kigera ari sawa kuza ubwenge nzi ubwenge rega umubona igihe gitoye cita kubera igihe gitoya bituma wiga ibintu byinshi kugira ngo cyagiye gitoya muri bumarane nyine nari gucishemo abantu bafite abagabo ba diaspora cyangwa abagore twaboye twiga ibintu byinshi mu gihe gitoya ngize ubwoba bw'iki ese neza ko ubwo bwiza mutaburebera no ku mugabo umugabo ari mwiza ntabwo byabihagije none se umugabo erega none se cita umugabo mu rugo umugabo ashobora kuza reka nkwereke nk'ubu ngubu ushobora kurambika nk'ikirahuri hano
Tsugo ubwo wavuga ngo reka umugabo we mwiza ngo aze wenda ngakirebe ngakikureho umushitsi naza amwakire n'uzu ushonje ukambira ngo reka ngushire nkwenda nk'umureti ukaba ufite nk'umugore wicara ukavuga ati rwose mfite umugabo mwiza niwe ubikora urumbye nari bari sawa umureti ari nacyo kintu cyoroha gutegura nyine kiroroha ariko mu gihe wagikoze umureti ari ugira strategy zoroshye mu gushya cyakoroha mu gihe wagikoze uziko muri ngo gufashanya oh yiri mu beginner ubona nyine utazi kuhindura neza sibyo ufite twaturungo twose fata isahani ugahenge kugeta huzo tugeta eh yarabyo guterera hari gi uterera ukagwa inyuma y'akabati hari gihe uburi mu byiciro naye uri mu byiciro wabaye nk'ikiza ariko byari byose wese agira strategize ariko kuganiriza grace ntabwo byari bibi pe ko mbitekereza inkuru ye harabo iri bushimishe iri butume bamenya yuko afite na YouTube channel mugiye kwireba munakore subscribe niba ngombwa nzagaruka hani Musanze cyangwa bo yaje i Kigali twongere dukore part 2 mu muganirize bitewe n'ibyo none umuntu uzamwamaje muri comment section dusoza wasanze ari iki gisaba umugore asabwa kugira ngo anyurwe mu rugo ikintu umugore asabwa kugira ngo anyurwe n'urugo mu rugo ntekereza ko ari ukwakira ubuzima bayemo ubundi umuntu wiyakira ntekereza ko ibintu byose bituma ashobora kunyurwa n'urugero wenda nkanjye ushobora kuvuga hari nk'umugore mushobora kuganira akakubwira nge nago namara amezi abiri ntari kumwe n'umugabo ntago byankundira urumva deja ntagashoboye kwiyakira ariko nkanye nshobora kukubwira ati n'imyaka ibiri nayimara mu kubivuga se cyangwa mu kubishyira mu bikorwa byose ariko ntabwo ari abagore gusa nkanjye buriya n'imyaka itanu nayimara imyaka itanu kitawayimara imyaka itanu nayimara ariko njyewe nabyemera nta nubwo naguhakanye byose biterwa n'ibyo umuntu ashaka ariko nyine ubwo imyaka itanu ntabwo tuba tuyibara nk'iminsi tuyibara no comment reka twisoreze ikiganiro cyacu mugende kuri YouTube ariko muhere hasi hano muri comment section mu click ho kwa Grace n'abantu bamureba mu mugende mwiyongere mu mushyigikire abarundi ndabizi ko mukunda abadamu nk'aba ngaba abantu biwacu murenge abasinzira bene wacu mumuze mukore subscribe mugire abone kugira bigende neza cyane barundi barundi kazi bavukanye he mushikeyo he reka tugane ku musozo ariko mbwire umuntu uri kureba ikiganiro cyacu ku muntu uri mu Rwanda cyangwa uri hanze y'u Rwanda ukeneye kugura ikibanza kuri promotion mu Rwanda hose muri zimera z'umwaka hari promotion nziza cyane muri Marshall Rio Estate. Hamagara 0783 93 93. Ubundi umukozi wa Marshall Rio Estate ukwitaba aguha ibisobanuro ndetse akwereke ahari deal zigezweho mu Rwanda. Grace Chichi. Katukane ku musozo. Ikibazo cy'amatsiko ufite cyo kumbaza ni ikihe? Ikibazo cy'amatsiko. Ese ni ikibazo cyangwa ubwo icyo nshaka kukubwira? Umubare w'abana nabyaye? Ufite bangahe? Ndabaza. Mfite abana batandatu. Aya. Ntacyo warenzaho. Ni ukuri ndumva njye nta kibazo mfite cyo kukubaza. Thank you so much for your time. Reka dushimire umuntu kuri iki kiganiro, dushimire Grace waduhaye ikaze mu rugo natwe tukamuha ikaze ariko mu kiganiro nizere ko bakirebye mwanyuzwe kandi muzanyurwa n'ibindi reka nkwifurize ibe byiza wabanye natwe muri iki kiganiro nkubwire ni stay tuned this is Cheetah Magic please go and subscribe on YouTube Grace Chichi TV show nahutaha be blessed, Grace. Thank you. Cheetah Magic.